Yes, murabona hano hari isake nziza cyane y'iminsi mikuru. Bereke na Lorenzo na Rigani na Rugangura na Ruvuyanga. Hi, Hano chicken. umuvandimwe witwa Bizimungu yadusuye. Bizimungu, ukomoka he? Mu karere ka Rusizi. Ni gute watekereje gusura abantu mu rubuga rw'imikino? Ni uko nkunda urubuga rw'imikino cyane, by'ibanze nkunda umupira. Mu mikino ibaho niwo mukino unshimisha. Ese siporo urayifana se cyangwa ufana APR cyangwa? Ama APR. Kuva navuka namenye ubwenge mfana APR. Nicyo cyabiteye, mbonye ukuntu nkunda umupira namwe mbumvise bintera kubakunda. Nubwo umuvandimwe wundi nkamubonye, ariko murambera intumwa nziza. Turagutumikiye. Murantumikiye. Rero Binteye rero kuza kubasura, ndanababonye, ndanabashimye. Okay, twe rero ni ukugushimira byihariye kubera ko iyo utekereje abantu ukaduhereza ubunani na Noheli byombi icyarimwe, ugize neza cyane. Uhagararira abantu benshi badukunda, ariko natwe reka tukubwire ko natwe tubakunda. Noneho kuko we tukwiboneye, turagukunda, turagukunda cyane. Ukomeze utere imbere, natwe tuzagushyigikira mu buryo dushobojwe. Lorenzo, ndumva uyu mugabo utabura nk'amagambo abiri umuvugaho. Ukunda urubuga rw'imikino, wahisemo neza. Wakunze ibintu byiza, wakunze ibintu bifatika, warashishoje. N'abandi Banyarwanda amamiliyoni uhagarariye rero mu kudukunda, turagushimiye pe. Nta muntu wadukunze ngo natwe agire icyo atuburana. Iyi minsi mikuru duhaye nawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi izakugeraho. Turayiguha turushijeho. Turayiguha cyane. Hanyuma izi sake rero nazo ni ukuzibwira ko iminsi yazo ibarirwa ku ntoki. Turabamenyesha ko turya inyama kubera ko natwe dufite izindi nyama, ntabwo twarya kameme ibihingwa hari inyama. Mukunda inyama ni nziza, abatazibonye mwihangane murya ibishyimbo. Ubwo nyine twebwe inyama Turazibonye. zatugezeho.